Tumaze twaganirira hariya tugatabuye kariya kazi nyine bakwishyura yo nta. Si kuba ari kugushaka kunjaniza mu muza mu migezi twaja mu rugo. Ntabwo uzi abaturanyi buryo bumvirizaga. Mama yanjye barumiwe. Ashitanga tuganira. Iyi myenda iri mu masanga turayanika mu rugo. Azembe ndikwanike. Ibi bitoki bya buri munsi wowe ubizanaga ejo urari wazanye igitoki mu rugo. Bino bitoki nsanze byaguye, ubwo wasanga ari byose ntibashe kuba bino bitoki. Ariko se wakwicara? Usanzwe Icara aho ngaho. Icara aho ngaho, iby'inkura bishaka nyuma. Icara ariko. Ariko iby'inkwa ariko wareka iby'inkwa ukicara nk'abantu ubwira. Wamutse abagore b'ubu basigaye mutarubaha abagabo. Kubaga pe, ariko ibitoki. Icara ariko bino bisobanura ko ari diyodoni. Diyodoni ngiye kuzamuka ku gasantere duhita tubitsa. Oya pe. Icara ariko. Uricara aha ngaha, uricara ariko. Kamera mukazi. Hapi naharaye ndakigena ndogarigasha ko. Ntabwo ariko warambeshye madamu, ubwo aherutse nuko yari yambwiye ngo ibi by'amakara urareba akunda umungenza. Iyo myenda wayihorera ariko. Kuri umugore n'undi yakuyumva. Nyitondesha siko nje kwicara. Ibitoki bya buri munsi nawe birarambiranye. Iyo doni nakubwiye ko ari we mujura umaze ibitoki bya muzehe. Ubwo nandi gukora gihano ubwo nakibonye. Uri kureba ko kimaze iminsi isigaye. Wari ufite n'imbaraga ko wamenyeye kunywa ushaka kuja kukinywera. Aka ngaka ko ntabwo nakanywera mu byaha. Urakanywera. Uzi ko fonsera sigaye nyine. Icara hariya. Abana tuganire. Nyamara njyewe niyo mubona uriya muhoro siwurwanya sinabuguze, uriya muhoro sinabuguze, ndamukaragira nk'uko ukaragira intoki za muzehe. Ufite nayageze muri bya bitoki. Bino bitoki bya muzehe yabigezemo abarabyira. Ariko sinzi. Dore kaze kubyira si Diyodoni ngo hajye ngo niwe muntu dufitemo mwa rurasisiro rwacu ukomeye. Uretse ndamukaragira. Arigeze amushyiraho amazuru akakumenera. Reka buretse nkwereke mata. Garuka kano gakanzu ariko ujyanaga gusenga byagenze. Kambayeho nawe size gusa nta myenda ufite yo gukora. Ziriya. Aka kanzu ntabwo uzi uburyo bwampenze. Ariko abagore b'ubu ngubu nyamara kiba utantwitiye, kiba utantwitiye, kiba udafite inda yanjye. Bageze bavuga ngo kuwutwitira mu mujyi, ko bavugaga. Iyo kiba udafite inda yanjye, nakaguhumye hejuru y'ino kanzu. Ino kanzu yarampenze, natonoye imihoko, ndahogorora. Kugira ngo ngenze ute mbone kano gakanzu kujura ajya kugasengana wenda ba mama Frank, ba mama Rudoviko, kugira ngo batagenze ute batabona ugenze ute batabona usa nabi, bakavuga ati umugore wa Rukara ko yasanye nabira. Baba uto mwaranyibagiwe. Ubuzima bw'ino ndakigenda pe. Usaza umboneye n'akazi ko mu rugo nda kibazo, izo ngazarorera. Oya nanje ngaja ndarya kwizo samaki pe. Ejo niho ndatahura. Ngaraba gahiye. Uretse ko abakiriya bari baraza kuhafata ndi barenze 12 gusa. Sinzi rero n'amafaranga barazana ngo ganganye. Iri kutomboka buri kanya mbega ndakigenda. Mbega ndamakara urabonamo ko. Nzara nige kunzindi. Usubugize neza si musaza. Byari ubwo. Oya umbabarira ndakandagenda nkabike twembi. Ako gano gara amakosa. Umbabarira. Gano gara amakosa. Oya mbabarira ndongera. Ntabwo uzongera. Sinjya ngukundiraga kunsabira imbabazi. Nuse madamu. Dore ngiye kuzamuka, ngiye kunyura rero kuri wa musaza witwa Sebikeka. Muzi ujya ugira bakabo? Ntabwo muzi. Ngiye kunyurayo ndikumva imyota zimeze nabi, mvuye mu rutoki imeze nabi. Ngenze ute ndasanga uri kuntekera. Sibyo? Ariko nawe waje gufura uratinda. Ariko ubundi kuko agapantaro kanjye utakazanye kugafura. Agukorera ejo nawe utarakuze. Ariko nyamara ni uko gusombo ubusadara urantwitiye ngo uramfurira nzifurira. Nzifurira kuko muri manza naje kunywa kariya kagwa nawe gira vuba vuba turatwenda. Ndabizi nawe urankundaga madamu. Jya waramye ngo hano ukundaga kwagwa. Ntabwo uzongera kwagwa ku bwoko. Yanavuze ko muzehe yampaye dawa. Nawe yampaye umuti. Umugore nawe. Ntabwo tunama cyane nyabo. Ako kano gakanzu nakagura kugira ngo uje urakajyana gusenga, ntabwo nakagura kugira ukajyana mu nzira. Uriya mazuzi yose wasanga yagiyeyo. Oya ndakakira. Zino kwe. Ese izi nkwi itatu zirateka? Aha, ndakutekesha dore hararuguru kwa Maradudu karago twaka tubiri. Nyezo zengere. Dore bafite inka naho. Ko ntabwo twari twakumuka. Twari hari urutwani twagihanze uguteka twanjye. Ngo muhanyura bwanyu. Umuhoro. Oya, nta muntu unyuza ku muhoro mu kabari. Unyujije mu kabari. Mweze nkwe zawe. Nubundi yakabaye nkonga ziri kakarere. Kabe ziri kakarere wa mugore we. Ariko ntutinde. Abagabo bararusha. Dore ko iyo ndi kujya nyine nta hantu. Ntabwo natinda nsange basonze ka kagari karimo. Uratinya tena? Oya ntabwo nyine. Iyo ngeze kwa muzehe. Ngeze kwa muzehe turahurira imbere. Sange wandekeye. Sange wandekeye na sasa wandekeye wambona. Oya oya mutwara. Azagera ino mbega tuzahurire ku depo. Depo nimba azagera ino mere boss nzazamukana nawe kabisa. Ingope uzabugize neza. Oh. Mbega muzaba mubyaye muzaba mukoze kabisa. Naye nayamuhaye. Naramuhaye. Sawa musaza. Sawa umugoroba mwiza musaza. Murakoze. Ubaya ndayipfashe. Bye bye bye. Ubaya ndayipfashe izina ry'Imana. twa nyuma ndahe. Aya nanjye bayi wafuruwe. Ndatashe. Ariko se buriya mabuja buriya ndi kukubwira ngo mperuka kagafata kuba nguriye mu kwa kane buriya pe reba ukwiyahuza wahamaze buriya buriya fanta nzongera nyibone pe. Fanta se? Sibura wawe gatuma basi. Fanta bamera basi na kabirinda. Mukazi urakabona amazi nta kibazo amazi ni isoko y'ubuzima nta byo kwiteshaguzwa amazi nubwo wagira amafaranga reka n'ibyo yanshaka ngo ino ntebe yanjye muyinkorere buriya unarebye mabuja buriya ngiye buriya mfite n'ikibazo buriya iyi ntebe inkuba irayikubita kandi inkuba izanwaga n'Imana. Ntabwo mwabaza Imana basi yayikubise iyo nkuba yazanye iyo nkuba. Humura ibi biroroshe iby'intebe byo biroroshe zamumura. Nzegeye kuri bose cyose buriya tena ni cyane. Oui. Ah. Karibu musaza. Sawa. Sawa musaza. Akibazo rwose. Sawa. Rwose. Neza rwose. Umwanya nguhamagaye ko numvaga utari gusubiza rero. Ndi kuganira na Ntare rwose ariko kumubwira ibibazo byaje muri uru rugo. Nkuba yatugeze. Ese uri kubona wicarane nkaba ndi kubona intebe wagira ngo wayangije. Rwose reka kamwereke. Byabaye inkuba ejo ijya mvura yaguye ejo. Baje igwa kwinuza kwinore pe. Kaba karahaguye umufatsi uzwe ngara amabetize rega pe nanjye numwabimora ahubwo ni inkuba hajyara buriya bibaye ngo bibe ngombwa kubura aya mafaranga ngomba kujya gukata kuko igiye kuba intebe ya kangahe igiye kuba wangirije ushobora kuba ari intebe ya munani intebe ya munani none se nimba intebe umva peti zamujya wumva nimba intebe igura amadolari 10 ukaba usa nkaho wangirije ikintu kirekire kijyanye n'amadolari 10 mu kwezi kumwe kubona intebe zingahe intebe 8 ubwo rero mbabarira aya mafaranga ngomba kuzayakukata kuko ntawe nabyihanganira kumva ko najya nkora ikibazo tuna Yesu yapfuye ku musaraba tuna kibazo. Sawa nyoko buja ameze ate? Mabuja ameze neza kabisa. Sawa ugerageze kuyaranja ariko bose usubira amafuti yawe bose ariko hano mbega ngombwa gushaka ukuntu ndicaraho pe ndicaraho kabisa ariko ubura yicaraho ukanatanga hano ndi kwicaraho ni gute uzongera kuba wabura wicaraho mwiyorosa ngo gutya ko yabaye isapo pe sawa kandi abe nyoko buja yaba ari umusaza. Ndaranzayibyara ndahe. Ko urarota biragora kandi kubona wabyutse urukuboha urukurota ibirago bya buri mu gitondo. Nasi kino kirago gihe nagitangiriye rebera pe. Washoreka kwivura ntuzakibaye wese nigera. Aka karago k'umuntu reka kamaze no kuba. Ya karahindutse kabaye umutuku. Nahise warazindukiye. Umukecuru nagiye kuri wese inzu rwa mukecuru. Wagwaye inzoka. Iri joro ntiwagiye wagwaye. Izi mbungu si za buri gihe, izi mbungu za buri gihe ntabwo zikunda. Uratoreraga. Anamutera n'inzoga na kakagwa kuko waba muturanye. Nase mada. Aboretse ariko kubona. Ubureke yaho. Hari kisite. Mariki. Ubureke yaho nzanire ya botanya na jya koti nje mu ntoki za muze. Ugiye mu shamba? Hari akabara ko ntarangije ejo niko ngiye gusoza. Nasi nurebe ko ndashayira ku bitaro. Ku bitaro? Ndabira ku giti. Uraje mvuye no hepfo. Kandi amateri nushaka utugoye tungaye. Ajya none kwa kanga? Kwa kabiri. Ko sinsigaye nibuka n'iminsi. Ubundi se nakwibuka n'iminsi ntarageze no ku ishuri. Taraganira zita. Umva haguruka ariko nzanire bote yanjye hara mu nzu manuke nje gukora kariya kazi vuba vuba. None ndorosha ku gipimo. Gira vuba vuba. Ntabwo uzi ko ndatangaje kuzanira udufaranga ukajya kwa muganga. Saba gusa n'umushinga wagusabye n'amafaranga arajya nangahe? Wasabye 200. Ndaguza wa muturanye cyangwa nje kwa mama nguze. Mwana ku kabote. Keze mbongo nazo ziba zakojeje umuntu isoni.